mubyeyi wacu, muremyi wacu, izina ryawe rihimbazwe. Wadukunze urukundo rwinshi, no muri iki gitondo utwongereye amahirwe yo kuza imbere yawe kugira ngo twigishe, udutunganye, utubonereze kuzabana nawe mu bwami bwawe. Ufite amagambo y'ubugingo wifuza kutubwira, kandi tunejejwe nuko witeguye kutwigisha, ubwenge bwacu ukabuyobora ku nzira y'ubugingo. Gukiranuka kwawe turakwifuza cyane kugira ngo guhindure imitima yacu burundu. Turashaka komatana nawe kugira ngo hatazagira ikintu na kimwe kidutandukanya. Ubwo wasezeranye gutanga umwuka wera, reka uyu mwanya uduhe umwuka wawe, maze akomereze imitima yacu kuyihindukiriza kugira ngo ibonere, kandi kumvira ijambo ryawe byonyine biduhesha amahirwe yo kuzabana nawe mu bwami bwawe, mu izina rya Yesu. Tunejejwe n'Imana umukiza wacu, kuko uko bukeye n'uko bwije itwungura ubwenge, bidakomotse mu bushobozi bwacu, ahubwo bikomotse mu rukundo rw'Imana idahwema kutuyobora ku masoko y'amazi y'ubugingo. Nta gushidikanya, Imana ni nziza. Iyo turebye ibintu byose byiza Imana idukorera, tukabona uburyo uko bukeye itwungura ubwenge, tukabona uburyo ikangurira ubwenge bwacu buri munsi kwimbika mu ijambo ry'Imana, ni ikimenyetso kidashidikanywaho y'uko umwuka w'Imana ari muri twe. Ndabizi ko hari abadukurikiye bazindutse, hari n'abazakomeza kudukurikira uko iki cyigisho kizakomeza kuba kiri kuri interineti. Ndagira ngo nkubwire wowe uduteze amatwi ngo Imana ni nziza kuri twe. Tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo ubisoma abyitondere. Ntabwo ari titire y'icyigisho gusa ngo bigume aho ngaho, nawe ugiye kubyumva ubyitondere. Ufite ugutwi kumva niyumve, ufite amaso areba narebe, uzi gusoma reba abyitondere. Mu ntambara ikomeye paji ya 17, ubwo Yesu yari mu mpinga y'umusozi w'imyelayo, yitegereje Yerusalemu. Ibyo amaso ye yabonaga muri uwo mujyi byari ibintu byiza kandi bituje. Hari mu bihe bya Pasika, bityo Abisirayeli bari baraturutse impande zose baje kwizihiza uwo munsi mukuru w'ishyanga ryabo. Hagati y'imirima n'ibiti by'imizabibu ndetse n'uducuri dutoshye twari tudendeje amahema y'abo bagenzi, hari udusozi turinganiye, amazu meza arimbishijwe cyane ndetse n'inkuta nini cyane zari zigosoye umurwa mukuru wa Isirayeli. Mu kwishongora kwabo, abatuye Siyoni basaga n'abavuga bati, tumeze nk'umwamikazi kandi ntituzagira ikitubabaza. Kubera rero igikundiro bari bafite, bibaraga nk'abari mu bwishingizi bw'ijuru, nk'uko byari bimeze mu bihe bya kera igihe umutwe w'abaririmbyi b'ibwami waririmbaga uti, umusozi wa Siyoni uri ikasikazi, uburebure bwawo nibyo byishimo by'isi yose, niho rurembo rw'umwami ukomeye. Zaburi ya 48 umurongo wa 2. Inyubako nziza cyane zari zigize ingoro y'Imana zagaragaraga zose. Imirasire y'izuba rirenga yamurikaga ku rwererane rw'inkuta z'uwo murwa zari zigizwe n'amabuye y'ubwoko bwa marble, maze ikabengeranira ku rugi n'umunara bya zahabu. Ubwo bwiza butagira inenge nibwo bwari ishema ry'ishyanga ry'Abayuda. Ninde mu Isirayeli wari kubyitegereza ngo abure gusabwa n'ibyishimo kandi ngo ye kubitangarira? Ariko Yesu we yatekerezaga ku bindi bintu birenze ibyo. Ageze hafi abona umurwa, arawuririra nk'uko biri muri Luka 19 umurongo wa 41. Ibyari binejeje Abayuda ntabwo ari byo byari binejeje Yesu.
bo barebaga ibigaragara, ariko yarebaga ibitagaragara, akabona ibyago bigiye kwisuka kuri Yerusalemu. Imana yari yarahaye Yerusalemu icyubahiro gisumba icy'isi yose. Intambara ikomeye, paji ya 18. Uhoraho yatoranije Siyoni, yashakiye kuba ubuturo bwe. Zaburi 132 umurongo wa 13. Aho hantu abahanuzi bera bari barahavugiye ubutumwa bwabo bw'imbuzi mu myaka myinshi. Aho hantu abatambyi bari barahazungurije ibyotero by'imibavu, babaga bafite kandi umwuka w'umubavu wari warahazamukiye ujya imbere y'Imana, uzamukanye n'amasengesho y'abaje kuyiramya. Aho hantu kandi buri munsi hari haragiye hatambirwa amaraso y'intama basogose. Ibyo bikaba byarashushanyaga umwana w'intama w'Imana wagombaga kuzatanga. Aho hantu Yehova yari yaraherekaniye kuhaba kwe, abyerekaniye mu gicu cy'ikuzo rye cyari gitwikira intebe y'ihongerero. Aho niho hari urufatiro rw'urwego rutagaragara ruhuza ijuru n'isi, nk'uko biri mu Itangiriro 28 umurongo wa 12 no muri Yohana igice cya 51. Rwa rwego rwazamukirwaga n'abamarayika, abandi barumanukiraho, rwakinguriye abatuye isi inzira ijya ahera cyane. Namwe nimutekereza ibyo bintu byose byari byarabaye i Yerusalemu, bituma abantu batuye uwo murwa bumva yuko bafite umudendezo utazakorwaho. Intambara ikomeye, paji ya 20. Nimurebe umwami w'ijuru abogoza amarira, umwana w'Imana ihora ahagaritse umutima, acuritse umutwe ashenguwe n'intimba. Ibyo byatumye ijuru ryose rigwa mu kayubi. Iyo shusho mbi iduhishurira ububi bukabije bw'icyaha, itwereka ukuntu gukiza abanyabyaha ingaruka zo kugomera amategeko y'Imana bigoye, yemwe no kuri nyir'ubushobozi butagerwa. Yesu yitegereje abazaba batuye ku isi mu gihe giheruka, yabonye isi izaba iri mu gishuko gisa n'icyateye Yerusalemu kurimbuka. Intambara ikomeye, paji ya 21. Icyaha gikomeye abayuda bakoze ni ukwanga kwemera Kristo. Icyaha gikomeye abakristo bazakora ni ukwanga kumvira amategeko y'Imana, kandi ariyo rufatiro rw'ubuyobozi bwayo mu ijuru no mu isi. Icyaha gikomeye abantu bakora uyu munsi, icyaha gikomeye abantu bakomeje gukora ni ugusuzugura amategeko y'Imana, ariyo rufatiro rw'ingoma y'Imana mu ijuru no mu isi. Dushobora gusoma aya magambo wowe kumva ufite umutekano, ariko ndagira mubwire mu mutekano ufite ucunge neza niba uwo mutekano uhamanye n'ijambo ry'Imana. Icyaha gikomeye abayuda bakoze ni ukwanga kwemera Kristo. Icyaha gikomeye abakristo bazakora ni ukwanga kumvira amategeko y'Imana, kandi ariyo rufatiro rw'ubuyobozi bwayo mu ijuru no ku isi. Amahame yawe azasuzugurwa kandi ahindurwa ubusa. Abantu miliyoni nyinshi bari mu bubata bw'icyaha, bakaba ari inkoreragahato za Satani. Baciriwe urubanza rwo gupfa urupfu rwa kabiri, bazanga gutegera amatwi amagambo y'ukuri mu gihe bazayabwirwamo. Mbega ubuhumyi buteye ubwoba, mbega ubupfapfa! Yesu yasobanuriye abigishwa ibimenyetso bizaranga kuza kwe, abifatanya no kurimbuka kwa Yerusalemu, ariko agera ku ijambo rikomeye riri muri Matayo 24 umurongo wa 15 ngo, ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Niyo mpamvu umutwe w'iki cyigisho witwa ngo ubisoma abyitondere. Ndasaba Imana muri iki gitondo kugira ngo iki cyigisho cye kuba ubuhanuzi bukomeye, ahubwo kibe ubuhanuzi bwumvikana mu matwi ya buri wese. Ntabwo ndi bujye muri Daniyeli kugira ngo mbare imyaka, kugira ngo hataza kugira uvuga ngo ariko jyewe iyo myaka iyo nyibaze sinyumva neza. Tugiye kubyiga mu buryo bworoheje bushobora kumvikana mu matwi ya buri wese. Aya magambo ari muri Matayo 24 umurongo wa 15, tugiye kuyareba muri Luka 21 umurongo wa 20 na 21. Yesu yaravuze, ariko ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo. Mbere Matayo we yavuze ngo ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera. Luka wagiye kubisobanura rero, ariko ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba ari Yuda bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba ari hagati muri Yerusalemu bazayivemo,
n'abazaba bari imusozi ntibazayigemo. Mbere yo kwinjira muri iki cyigisho, ndasaba ngo iri sengesho ryo muri Zaburi 57 umurongo wa 2 ubanza urigire iryawe, rivuga ngo: Mana, mbabarira mbabarira, kuko ubugingo bwanjye buguhungiraho. Ni koko mu gicucu cy'amababa yawe niho ngiye guhungira, kugeza aho ibyago bizashira. Kugira ngo dusobanukirwe rero neza ibyo kugaruka kwa Yesu, kandi tumenye neza ibi by'ingabo zagose Yerusalemu, tugiye kubireba mu bitabo by'abahanuzi. Tugiye kureba mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Yeremiya ni umuhanuzi Imana yahamagaye ngo aburire abayuda ko ibyaha byabo bigiye gutuma Babuloni iza igasenya Yerusalemu, kandi abatuye bakicwa, abasigaye bake bakajyanwa ari imbohe. Ubwo Yeremiya yabonaga ibyago byegereje, yaburiye Ababenyamini kuko yakomokaga mu gace kamwe nabo, nk'uko biri muri Yeremiya igice cya 6 umurongo wa 1. Arabandikira ngo: Nimwiyarure yemwe bana ba Benyamini mwe, muve muri Yerusalemu, muvugirize impanda i Tekowa, mushinze ikimenyetso kuri Beti Hakeremu, kuko ibyago biturutse mu majyaruguru. Kuri Bibiliya dukoresha, Bibiliya yaranditse kasikazi, ariko ni mu majyaruguru. Kuko ibyago biturutse mu majyaruguru no kurimbuka gukomeye bibahanzeho amaso. Kandi amajyaruguru niho Babuloni yari ihereye, niho yagombaga guturuka. Yeremiya yakomokaga mu gace k'Ababenyamini, ariko ntiyari umubenyamini, ahubwo yakomokaga mu batambyi, nk'uko biri muri Yeremiya igice cya 1 umurongo wa 2 aranditse: Amagambo ya Yeremiya mwene Hirukiya wo mu batambyi bahoze muri Anatoti mu gihugu cya Benyamini. Ubwo Yeremiya yabonaga ko abantu banangiye umutima, batagishaka kumva inama z'Imana, yeretswe ko nta kindi kizakurikiraho uretse umwami w'i Babuloni kuza gusenya umurwa, agahindura igihugu, akagisenya akacyararika. Yeremiya ategekwa kugura umurima muri Anatoti kugira ngo arekeraho gutura mu mujyi, kandi byabereyeho kuba ikimenyetso ngo n'abandi bafate imyanzuro byihuse. Ubwo Yeremiya yabonaga akaga kwihuta kegereje Yerusalemu, kuko yari yarabibwirije, yarabihawe n'Imana aho umucyo uhagije. Yeremiya yaguze isambu mu cyaro muri Anatoti mu Babenyamini, kandi ayigura ku mugaragaro, ayigura ari n'imfungwa, kugira ngo abari kumwe nawe bafite umudendezo babone ibyo Yeremiya yakoze, nabo bamwigane, bazarokoke Babuloni. Tugiye gusoma amagambo nta jambo dusimbutse muri Yeremiya igice cya 32 umurongo wa 1 kugera wa 11. Haranditse: Ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka mu mwaka wa 10 wa Sedekiya umwami w'Ubuyuda, wari umwaka wa 18 wa Nebukadinezari. Nuko icyo gihe ingabo z'umwami w'i Babuloni nibwo zagose Yerusalemu, kandi umuhanuzi Yeremiya yari akingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe iri mu rugo rw'umwami w'Ubuyuda, kuko Sedekiya umwami w'Ubuyuda yari yamufunze. Umwami yaramubajije ati: Ni iki gituma uhanura utyo uti, uku ni ko Uwiteka avuga ati, dore nzatanga uyu murwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni, kandi azawigarurira. Nawe Sedekiya umwami w'Abayuda ntazava mu maboko y'Abakaludaya, ahubwo azagabizwa umwami w'i Babuloni. Bazavugana bahanganye barebana mu maso, kandi azajyana Sedekiya i Babuloni, niwe azaguma kugera ubwo nzamugenderera. Niko Uwiteka avuga, nubwo murwanya Abakaludaya ntimuzahirwa. Yeremiya aravuga ati: Ijambo ry'Uwiteka ryanjeho riti, dore Hanameli mwene Shalumu so wanyu azagusanga, tugure umurima wanjye uri muri Anatoti, kuko ari wowe ufite ubutware bwo kuwugura. Bukeye Hanameli mwene data wacu ansanga mu gikari cy'inzu y'imbohe, nk'uko ijambo ry'Uwiteka ryari rirarambwira ati: Ndakwinginga ugure umurima wanjye uri muri Anatoti mu gihugu cya Benyamini, kuko ari wowe ubasha kuwuzungura, kandi ubutware bwo kuwugura ari wowe ufite, uwigurira. Nuko menya ko rya jambo ryavuye ku Uwiteka. Maze ngura wa murima uri muri Anatoti na Hanameli mwene data wacu, mugerera ibiguzi shekeli 17 z'ifeza. Maze nandika urwandiko rw'isezerano, nushyiraho icyitegererezo cyanjye cy'ubushishi, ntora abagabo mugerera ifeza ku minzani. Njyana urwandiko rw'ubuguzi rwari rwashyizweho icyitegererezo cy'ubushishi uko amategeko n'imigenzo biri, n'undi rudafatanijwe n'ubushishi. Yeremiya yaguze umurima, amaze guhamirizwa rwose ko bikomotse ku Uwiteka,
kugira ngo n'abandi bari aho bihutire kugura amasambu mu cyaro, kuko umurwa wari ugiye kugotwa ugasakizwa. Yeremiya 32:25-30 haranditse, kandi warambwiye mwami Uwiteka uti, igurira uwo murima ifeza kandi witorera abagabo, kandi umurwa utanzwe mu maboko y'Abakaludaya. Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri Yeremiya riti, dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose, mbese hari n'ikinanira? Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, dore ngiye gutanga uyu murwa mu maboko y'Abakaludaya no mu maboko ya Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, kandi azawuhindura, kandi Abakaludaya barwanya uyu murwa bazaza bawutwikane n'amazu ayo bajyaga boserezaho Bali imibavu, bagasukira izindi mana amaturo y'ibinyobwa kugira ngo bandakaze. Kuko Abisirayeli n'Abayuda bakoreye ibibi gusa imbere yanjye uhereye mu buto bwabo. Abisirayeli bahora banyendereza bakandakaza kubw'imirimo y'amaboko yabo, niko Uwiteka avuga. Ibyo Yeremiya yahanuye byarasohoye, maze Nebukadinezari agota Yerusalemu. Yeremiya 34:1-2. Ijambo ryaje kuri Yeremiya riva ku Uwiteka igihe Nebukadinezari umwami w'i Babuloni n'ingabo ze zose n'ibihugu byose by'abami bo mu isi byategekwaga nawe n'amoko yose byarwanyaga Yerusalemu n'imidugudu yaho yose biti, uku ni ko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga ngo, genda ubwire Sedekiya umwami w'Ubuyuda uti, uku ni ko Uwiteka avuga ngo, dore nzatanga uyu murwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni, azawutwika. Yeremiya abonye Abayuda banze kumvira Uwiteka, afata amagambo yose yababwiraga, abwira Baruki, ayandika mu gitabo ajya kugisomera abatware uko Yeremiya yari afunzwe, kugira ngo ahari nibabyumva bazarokoka. Yeremiya igice cya 36 uhereye ku murongo wa mbere kugera ku wa 19, nta murongo dusimbuka. Mu mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, iri jambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti, enda umuzingo w'igitabo ucyandikwemo amagambo yose nakubwiye nguhanisha Isirayeli na Yuda n'amahanga yose, uhereye igihe navuganaga nawe ku ngoma ya Yosiya kugeza ubu. Ahari ab'inzu ya Yuda bazumva ibyago byose ngambiriye kubagirira bibatere kugaruka, umuntu wese areka inzira ye mbi, kugira ngo mbone kubabarira igicumuro cyabo n'icyaha cyabo. Nuko Yeremiya ahamagara Baruki mwene Neriya. Baruki ahera ko yandika mu muzingo w'igitabo amagambo yose ava mu kanwa ka Yeremiya, ayo Uwiteka yari yamubwiye. Maze Yeremiya ategeka Baruki ati, ndi imbohe simbasha kujya mu nzu y'Uwiteka, nuko bari wowe ugenda usoma amagambo Uwiteka yavugiraga mu kanwa kanjye akandikwa muri uwo muzingo, uyasomere mu matwi ya rubanda uri mu nzu y'Uwiteka ku munsi wo kwiyiriza ubusa, kandi uyasomere no mu maso y'Abuyuda bose bavuye mu midugudu yose. Uku ni ko iri jambo riri gusomerwa umuntu wese ushobora kuryumva ahereye hose. Ahari aho kwinginga kwabo kwagera ku Uwiteka, umuntu wese akareka inzira ye mbi, kuko uburakari n'umujinya Uwiteka yahanuriye ubu bwoko bikomeye. Nuko Baruki mwene Neriya bigenza nk'uko umuhanuzi Yeremiya yamutegetse byose, asoma amagambo y'Uwiteka yanditswe mu gitabo, ayasomera mu nzu y'Uwiteka. Maze mu mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda, mu kwezi kwa 9, abantu b'i Yerusalemu bose n'abantu bose bari baje Yerusalemu bavuye mu midugudu y'Ubuyuda biha kwiyiriza ubusa imbere y'Uwiteka. Baruki ahera ko asoma mu gitabo amagambo ya Yeremiya ari mu nzu y'Uwiteka, mu cyumba cya Gemariya mwene Shafani w'umwanditsi mu nkike yo haruguru, mu irebe ry'umuryango mushya w'inzu y'Uwiteka, ayasomera imbere ya rubanda rwose. Nuko Mikaya mwene Gemariya mwene Shafani yumvise amagambo y'Uwiteka yose yanditse mu gitabo, ahera ko aramanuka ajya mu ngoro y'umwami mu cyumba cy'umwanditsi, asanga ibikomangoma byose ariho byicaye, Elishama w'umwanditsi na Delaya mwene Shemaya na Elutani mwene Akibori na Gemariya mwene Shafani na Sedekiya mwene Hananiya n'ibikomangoma byose. Maze Mikaya abamenyesha amagambo yose yumvise ubwo Baruki yasomaga igitabo akumvisha rubanda. Maze ibikomangoma byose bituma Yehudi mwene Netaniya mwene Sheremiya mwene Kushi kuri Baruki bati, enda umuzingo wasomeye mu matwi ya rubanda uze witaba. Nuko Baruki mwene Neriya ahera ko yenda umuzingo arabitaba, baramubwira bati,
nuko icara uyadusomere twumve. Arayabasomera. Nuko bamaze kumva amagambo yose bararebana bafite ubwoba, babwira Baruki bati, ni ukuri tuzabwira umwami ayo magambo yose. Maze babaza Baruki bati, tubwire uko wanditse aya magambo yose Yeremiya yakwandikishije. Baruki arabasubiza ati, yambwiraga ayo magambo yose ari imbere yanjye nkayandikisha wino mu gitabo. Ibikomangoma bibwira Baruki biti, genda wihishe wowe na Yeremiya hatagira umuntu umenya aho muri. Bamaze kumva ayo magambo uburyo akomeye, baravuze bati, biducikiyeho, reka wowe Baruki na Yeremiya mwihishe, ariko twebwe reka tujye kubibwira umwami. Ibikomangoma byumvise ayo magambo bibona ko ayo magambo akomeye akwiye kumenyeshwa umwami, maze igitabo gisomerwa umwami. Umwami arinangira ahitamo kugicara gitwika. Yeremiya igice cya 36 umurongo wa 20 kugera 26 haranditse, maze basanga umwami mu gikari, ariko umuzingo bari bawushyize mu cyumba cya Elishama w'umwanditsi. Babwira umwami amagambo yose. Nuko umwami atuma Yehudi kuzana umuzingo, awukura muri icyo cyumba cya Elishama w'umwanditsi, maze Yehudi awusomera umwami n'ibikomangoma byose byari bihagaze iruhande rw'umwami. Umwami yari yicaye mu nzu y'itumba, hari mu kwezi kwa 9. Hari umuriro wakaga mu ziko imbere ye. Yehudi amaze gusoma ibisate 3 cyangwa 4, umwami abicisha icyuma bijugunya mu muriro wo mu ziko, abigenza atyo kugeza ubwo umuzingo wose washiriye mu muriro wo mu ziko. Kandi ntibyabatera ubwoba, ntibatanyagura n'imyambaro yabo, ari umwami habe n'abagaragu be bumvise ayo magambo yose. Nyamara Elunatani na Delaya na Gemariya bari binginze umwami ngo ye gutwika umuzingo, ariko ntiyabakundiye. Maze umwami ategeka Yerameli umwana w'umwami na Seraya mwene Aziriyeli na Sheremiya mwene Abudeli gufata Baruki w'umwanditsi n'umuhanuzi Yeremiya, ariko Uwiteka yari yarabahishe. Ndagira ngo mbabwire neza yuko ijambo ry'Imana rigomba kuvugirwa mu matwi ya rubanda n'abakomeye, kandi umuntu wese Imana izahagurutsa kugira ngo imukoreshe uwo murimo ukomeye mu minsi iheruka izamurinda. Kandi ndagira ngo mbabwire yuko Imana yatanze amagambo yanditse muri Zaburi ya 91 umurongo wa 1 n'uwa 2. Aya magambo yagombaga gusohora mu maso ya Yeremiya ngo, uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Ni iby'ukuri koko Uwiteka yari yarasezeraniye Yeremiya kumurinda. Niyo mpamvu Uwiteka yari yaramubwiye amagambo aboneka muri Yeremiya igice cya 2 umurongo wa 14 kugera 19. Maze Uwiteka arambwira ati, ibyago bizatera abaturage bo mu gihugu bose biturutse ikasikazi. Kasikazi ni mu majyaruguru, niho Babuloni yari iherereye. Dore nzahamagara imiryango yose yo mu bihugu byose by'ikasikazi, niko Uwiteka avuga, kandi abami babyo bose bazaza bashinga intebe zabo mu marembo y'i Yerusalemu no ku nkike zaho zose no ku midugudu yose y'Ubuyuda. Kandi nzabagaragariza imanza nabaciriye mbahoye ibyaha byabo byose, kuko banyimuye bakosereza izindi mana imibavu, kandi bagasenga imirimo y'amaboko yabo. Nuko wewe kenyera uhaguruke ubabwire ibyo ngutegeka byose. Nibagukura umutima, ntazagutera gukukira umutima imbere yabo, kuko uyu munsi nakugize umudugudu w'igihome n'inkingi y'icyuma n'inkike z'imiringa. Igihugu cyose n'abami b'Ubuyuda n'ibikomangoma byabo n'abatambyi baho n'abaturage baho bazakurwanya, ariko ntibazakubasha, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga. Abakaludaya baraje bagota i Yerusalemu, ariko Imana itanga inzira kugira ngo abantu b'Imana basohoke. Uko niko Yeremiya yasohotse kugira ngo ahungire muri gakondo ye mu butaka yaguze. Igihe Yeremiya yabonaga ibyo yahanuye bisohoye, yahise asohoka kugira ngo yigire mu butaka yaguze muri Anatoti mu Babenyamini, aho yari afite umugabane we. Yeremiya igice cya 37 umurongo wa 1 kugera 12. Icyo gihe Yeremiya yajyaga agenda mu bantu agataha iwe, kuko batari bamushyira mu nzu y'imbohe. Hanyuma ingabo za Farawo zihagurukira muri Egiputa ziteye. Nuko Abakaludaya bari bagose i Yerusalemu bumvise izo nkuru, bahera ko baragaruka bava i Yerusalemu. Maze ijambo ry'Uwiteka riza ku muhanuzi Yeremiya riti, uku niko Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga ngo, ukuba ariko muzabwira umwami w'Ubuyuda wabantumyeho kumbaza muti, dore ingabo za Farawo zahagurukiye kubatabara, zizasubira muri Egiputa mu gihugu cyazo, kandi Abakaludaya bazagaruka batere uyu murwa,
bazawutsinda bawutwike. Uku niko Uwiteka avuga ati, nimwishuke ngo mwizere muti ni ukuri Abakaludaya bazatuvaho kuko batazahera. Ubu muri iyi minsi abantu barishimye cyane, batagahenge karabonetse, amahoro arabonetse. Ndagira nkubwire ngo nta mahoro. Uwibwira yuko ibintu bikemutse kuko agahenge kabonetse iminsi yari amaze mu nzu, yarangiza akabona yasohotse yatangiye gutembera, akaba yiteguye ko vuba bidatinze intara zizahura, umuntu akava mu ntara akajya mu yindi. Nge ndakubwiye muri iki gitondo mbwirijwe n'umwuka w'Imana ngo ntiwiringire ibyo ngibyo ngo ubure gufata imyanzuro ikomeye ku bugingo bwawe. Uku niko Uwiteka avuga ati, nimwishuke ngo mwizere muti ni ukuri Abakaludaya bazatuvaho kuko batazahera. Niwicare ngo wihe umutekano mu mutima wawe, ngo wibwire ngo ikibazo kirakemutse. Ntabwo ikibazo gikemutse. Erega naho mwanesha ingabo z'Abakaludaya zose zibarwanya zikaba inkomere gusa, hanyuma bababyukana umuntu wese akava mu ihema rye bagatwika uyu. Ingabo z'Abakaludaya zimaze kuva i Yerusalemu zibitewe no gutinya ingabo za Farawo, Yeremiya ahera ko ava i Yerusalemu agira ngo ajye mu gihugu cya Benyamini ngo abonereyo umugabane we mu bantu baho. Ubwo Yerusalemu yendaga gusenywa mu mwaka wa 70, Imana yongeye kuburira abantu bayo nk'uko bari barabibwiwe na Yesu, ikandika muri Matayo 24 ndetse na Luka 21 nk'uko ayo magambo twayahereye. Intambara ikomeye paji ya 25 haranditse, ibyo Yesu yahanuye byose byerekeye ku gusenywa kwa Yerusalemu byasohoye nk'uko yabivuze, nta na kimwe gisigaye. Abayuda bamenye ukuri ko amagambo yababwiye yababurira ati, kuko urubanza muca rwo muzacirwa namwe, urugero mugeramo rwo muzagerwamo namwe. Intambara ikomeye paji ya 26 hagaragaye ibimenyetso n'ibitangaza byerekanaga ko hagiye kuba akaga no kurimbuka. Mu gicuku umucyo udasanzwe wamuritse ku ngoro y'Imana no ku rutambi. Igihe izuba ryari rirenze, ku bicu hagaragaye amafarasi y'intambara ndetse n'abarwanyi biteguye kujya ku rugamba. Abatambyi batambaga ibitambo mu buturo bwera nijoro batewe ubwoba n'amajwi adasanzwe. Isi yahinze umushyitsi, maze humvikana amajwi menshi atakavuga ati, tuve hano. Urugi rw'irembo ry'iburasirazuba rwari ruremereye cyane ku buryo abagabo 20 barukingaga bibaruhije, kandi rwari rufashe ku byuma binini bishinze hasi cyane mu mabuye akomeye ashashe hasi. Rwakingutse mu gicuku, nta muntu ugaragara urukinguye. Hari umugabo wamaze imyaka 7 azenguruka utuyira two muri Yerusalemu abwira abantu amahano yagomba kugwira uwo mujyi. Ku manywa na nijoro yaririmbaga indirimbo y'agahinda ibabaje avuga ati, mwumve ijwi riturutse iburasirazuba, mwumve ijwi riturutse iburengerazuba, ijwi riturutse mu byerekezo bine, ijwi rivuga ibibi bizaba kuri Yerusalemu no ku ngoro y'Imana, ijwi rivuga ibibi bizaba ku bakwe no ku bageni, ijwi rivuga ibibi bizaba ku bantu bose. Uwo muntu utari usanzwe yarafunzwe kandi akubitwa ibiboko, ariko ntiyigeze abyivovotera na rimwe. Ku bitutsi bamutukaga no ku nabi bamugiriraga, yabasubizaga igisubizo kimwe rukumbi ababwira ati, Yerusalemu we ugushije ishyano, mugushije ishyano bantu mutuye muri Yerusalemu. Yakomeje gutaka baburira kugeza igihe yiciwe mu gitero yari yarahanuye ko kizaba. Nta mukristo n'umwe yaguye mu isenywa rya Yerusalemu. Kristo yari yaraburiye abigishwa be, kandi abizeye amagambo ye bose bitaye ku kugenzura ikimenyetso yabasezeranije. Ikimenyetso twabonye cyari igotwa rya Yerusalemu igihe yagomba kugotwa n'Abaroma. Ngiye kubabwira ibintu bitatu byabaye muri Yerusalemu igihe yari igoswe. Igihe Yerusalemu yagotwaga, mbere y'uko ingabo zinjiramo, hari ibintu bitatu byabaye. Ngira ngo ubitekereze nubibona yuko muri iyi minsi ibyo bintu biri kubaho, ufata imyanzuro yihuse ku bugingo bwawe. Icyambere, nta munezero wari uhari muri Yerusalemu, kubera yuko ntabwo abantu bajyaga mu ngoro y'Imana ngo bajye gusenga no gutanga ibitambo igihe ingabo zari zigose Yerusalemu. Ubwo rero urusengero rw'Imana rwari rufunze. Icya kabiri, ntabwo abantu bagenderanaga hagati yabo kubera ubwoba bari bafite, abantu bikingiraniye mu mazu yabo. Icya gatatu, ntabwo abantu basohokaga mu murwa ngo bave mu murwa Yerusalemu bajye mu misozi, ntabwo byashoboka.
ibyo bintu uko ari bitatu niba umaze kubibonesha amaso yawe utangira umenye yuko aricyo kimenyetso cya nyuma Imana yavuze. nta mukristo n'umwe waguye mu iseba rya Yerusalemu. Kristo yari yaraburiye abigishwa be, kandi abizeye amagambo ye bose bitaye ku kugenzura ikimenyetso yabasezeranije. Nawe niba uzabona ubugingo buhoraho ugomba gusobanukirwa neza yuko amagambo yose Imana yavuze nta kuyashidikanyaho, kuko umuntu w'Imana ntabwo ayoborwa n'ibyo areba, ahubwo ayoborwa no kwizera. ariko noneho ikirenze ibyo, mu bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu n'ibimenyetso noneho birimo kugira ngo ufite kwizera none afate imyanzuro, amenye ko uwo mwanzuro afasha ari uwanyu. ariko ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. icyo gihe abazaba bari i Yudaya bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba bari imusozi ntibazayigemo. Luka 20:20-21. Abasirikari b'Abanyaroma bari bayobowe na Sestiyusi baje kugota umugi. Bagize batya bava mu birindiro byabo mu buryo butunguranye, mu gihe ahubwo cyari igihe cyiza cyo guhita bagaba ibitero. None ndagira ngo mubaze ikibazo wowe uteze amatwi muri iki gitondo. Igihe korona hari harwaye umuntu umwe, igihugu cyose ntawabashije gutambuka ngo ava aho ari ajya ahandi. None igihe abantu bamaze kuba benshi, Imana yemeye yuko agahenge kaboneka kugira ngo umuntu wese ava aho ari yerekeza ahandi. Ubwo urindiye ikindi kimenyetso kirenze iki? Ndagira ngo nkubwire ko nta kimenyetso kirenze iki ku irimbuka rya Yerusalemu. Iryo ni ryo jambo babwiwe muri Luka 21:20-21. Igihe uwo mugabo w'ingabo z'Abanyaroma yakuraga ingabo ze mu birindiro byazo, kandi nta mpamvu na ntoya ibimuteye yagaragaraga. Abari bagotewe mu mujyi bari bamaze kwiheba, babona ko kwihagararaho kwabo ntacyo bizabagezaho, bari biteguye kumanika amaboko ngo bemere ko batsinzwe. Ariko uburinzi bukomeye n'imbabazi Imana igira nibyo byari biyoboye iyo gahunda, kubera ineza igira ubwoko bwayo. Abakristo bari bategereje, bari bamaze guhabwa ikimenyetso bari barasezeraniwe. Icyo gihe rero umwanya wo kumvira imiburo y'Umukiza wari ubonetse ku bantu bose babyifuza. Ibyabaga byari biyobowe ku buryo nta Bayuda cyangwa Abanyaroma bari kubuza Abakristo guhunga. Igihe Sestiyusi yavaga mu birindiro bye, Abayuda basohotse muri Yerusalemu bakurikira abasirikare be bari bisubiriye iwabo. Dukwiye guhora tuzirikanira isomo riri mu Mubwiriza igice cya 3:15. Ikiriho cyahozeho na kera, kandi kizabaho cyahozeho uhereye kera, kandi Imana yongera kugarura ibyakuweho. Mu gihe twitegura akaga gaheruka, Imana yakomeje kuburira ubwoko bwayo ngo busohoke mu migi, kuko vuba bidatinze ikibazo cyo kugura no kugurisha kizaba gikomeye. Ubutumwa bwatoranijwe, igitabo cya 2 paje 284 yaranditse: sinashoboye gusinzira kugeza saa 8 z'ijoro ryakeye. Muri iryo joro narindi mu nama, ningingiraga imiryango imwe kwikoreshereza uburyo Imana yashyizeho, maze bakava mu migi kugira ngo bakize abana babo. Bamwe barazariraga ntibakoresha imbaraga badakebakeba. Abamarayika b'abanyampuhwe bihutishije Loti n'umugore we n'abakobwa be babafashe mu biganza. Iyo Loti aza kuba yarihuse nk'uko Uwiteka yabyifuzaga, ntabwo umugore we aba yarahindutse inkingi y'umunyu. Loti yari afite umwuka wo gutindiganya cyane. Ni mucyo twe kuba nka we. Rya jwi ryabuye Loti kuva muri Sodomu natwe riratubwira riti: nuko muve hagati y'aba bandi, mwitandukanye, kandi ntimugakore ku kintu gihumanye. Uko biri mu Rwakwe rwakora igice cya 6:14. Abantu bumvira uyu muburo bazabona ubuhungiro. Reka buri wese akanguke rwose kubwe, maze agerageze gukiza umuryango we. Reka akenyere kugira ngo ajye ku murimo. Uko intambwe zizajya zisimburana, Imana izahishura igikwiye gukorwa ku ntambwe ikurikiraho. Ubutumwa bwatoranijwe, igitabo cya 2 paje 285 haranditse ngo: ninde uzaburirwa? Twongeye kuvuga tuti musohoke mu migi. Nimugafate ko kuba mwajya kuba mu misozi ari igihombo gikomeye, ahubwo mushaka aho hantu ho kuruhukira, aho mushobora kwihererana n'Imana mwenyine, mukiga ubushake n'inzira yayo. Ubutumwa bwatoranijwe, igitabo cya 2 paje 285 haranditse: ndagira inama abantu bacu ngo gushaka ibya mwuka babigira akamenyero mu mibereho yabo,
Kristo ageze ku rugi. Iyi niyo mpamvu mbwira abantu bacu nimugafate ko ari igihombo igihe muhamagarirwa kuva mu migi maze mugasohoka mukajya mu cyaro. Aho mu cyaro hari imigisha myinshi itegereje abazayakira. Kubwo kwitegereza ibiba mu byaremwe, kubwo kwiga umurimo w'intoki z'Imana, muzahindurwa muse nayo mu buryo butabagaragarira. Uko bishoboka kose ibigo byacu bikwiriye kuba kure y'imigi. Tugomba kugira abakozi bakora muri ibyo bigo, kandi niba ibigo biri mu mujyi, ibyo bisobanuye ko imiryango y'abantu bacu bagomba gutura hafi yayo. Nyamara ntabwo ari ubushake bw'Imana ko ubwoko bwayo butura mu migi ahahora akajagari n'umuvurungano. Abana bayo bakwiriye kurindwa ibyo, kubera ko imibereho yabo yose itakaza icyizere bitewe no kwihuta, kutagira umutuzo ndetse n'urusaku. Uhoraho yifuza ko ubwoko bwe bujya mu cyaro, aho babasha gutura mu masambu maze bagahinga imbuto zabo n'imboga, kandi abana bakabasha kwibonera imirimo y'Imana mu byaremwe. Ubutumwa mbabwira ni ubu ngo mukure imiryango yanyu mu migi. Imigi igomba kuburirwa n'abantu baturutse hanze yayo. Ubutumwa bwatoranijwe igitabo cya 2 paji 287. Imigi igomba kuburirwa n'abantu baturutse hanze yayo. Intumwa y'Imana iravuga iti, mbese imigi ntizaburirwa? Yego, nyamara ntabwo izaburirwa n'abantu bayituyemo, ahubwo bazajya bayisura kugira ngo bayiburire ibigiye kuba ku isi. Ubutumwa bwatoranijwe igitabo cya 2 paji 288. Iyaba mu buntu bw'Imana twabasha kubona ahantu hitaruye imigi, Uhoraho yakwifuza ko twayitarura. Imbere yacu hari ibihe bishishana. Dukwiye kuyoborwa n'ubuntu bw'Imana mu gihe dufata imyanzuro, kandi dufite kwizera kutajegajega. Ubutumwa bwatoranijwe igitabo cya 2 paji 289 aranditse, uko igihe gihita abantu bacu bazaba bagomba kuva mu migi. Mu gihe cy'imyaka myinshi twagiye duhabwa amabwiriza ku bavandimwe bacu, ariko by'umwihariko imiryango yacu ifite abana bakwiriye gufata ingamba zo kuva mu migi uko bashoboye, uko babonye inzira ibafungukiye ngo babikore. Abantu benshi bazakorana umuhati mwinshi kugira bafashe mu gufungura inzira. Nyamara igihe kitaragera ngo kugenda bibashobokere, igihe bakiri mu migi bakwiriye kugira umuhati mwinshi mu gukora umurimo w'ibwirizabutumwa, nubwo aho bashobora kugeza ubushobozi bwabo haba ari hato. Hashobora kubaho abantu bazahubukira kugira icyo bakora, kandi bakagira ibyo babona, ibyo bajyamo batagira icyo babizi. Ntabwo iba ari iby'Imana isaba. Nimutekereze mu kuri, musenge mwiga ijambo ry'Imana mufite ubushishozi bwose no gusenga, intekerezo n'umutima bikangukiye kumva ijwi ry'Imana. Gusobanukirwa ubushake bw'Imana ni ikintu gikomeye. Harimo abantu benshi bagiye bafata imyanzuro yo kuva mu migi, kandi koko bayobowe n'Imana. Nyamara ntabwo cyari cyo kimenyetso cya nyuma. Ariko abo bantu bagiye bafata imyanzuro baragenda bayobowe n'Imana. Abo bantu n'uyu munsi bafite umutuzo n'amahoro aho bari. Hari abagiye rero kubwo kwihuta no kureba ku bandi, batangira kwitegereza inyungu z'iby'isi, basubira inyuma baragaruka. Ariko iki kimenyetso nicyo cya nyuma, ubwo muzabona Yerusalemu igoswe n'ingabo. Icyitegererezo, uwaje mu mujyi avuye mu cyaro, tugiye kureba icyitegererezo gikomeye cy'umuntu w'Imana waje mu mujyi kuhakora umurimo avuye mu cyaro. Luka igice cya 23:26. Uyu muntu w'Imana yitwa Simoni w'Umunyakurene cyangwa se Simoni w'Isirene. Igihe Yesu bajyaga kumubamba, abanyamujyi bari bamushagaye, bagenda basakuza ngo nabambwe nabambwe. Hari umuntu w'Imana wari wiviriye mu cyaro witwaga Simoni w'Umunyakurene. Tugiye kumva ibye. Luka 23:26. Baramujyana batangira umuntu witwa Simoni w'Umunyakurene waturukaga imusozi. Bamukorera umusaraba ngo awikorere akurikire Yesu. Mariko igice cya 15:21. Batangira umugenzi waturukaga imusozi witwaga Simoni w'Umunyakurene, ari we se wa Alexandre na Rufo. Baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu. Tugiye kureba rero aya magambo asobanurwa ate mu bifuzwe byose paji 506. Muri icyo gihe hageze umunyamahanga Simoni w'Umunyakurene wari uturutse mu giturage, wahuye n'abari bashungereye Yesu. Yumvise batuka Yesu, yumva aya magambo yo kumushinyagurira ngo mureke umwami w'Abayuda atambuke. Arahagarara atangaye cyane,
maze yitegereza ibyakorwaga. Babonye agiriye impuhwe Yesu, baramufata bamwikoreza umusaraba. Simoni yari yarumvise ibya Yesu, abahungu be bizeraga umukiza Yesu, ariko we yari ataraba umwigishwa wa Yesu. Kwikorera umusaraba agana i Karuvari byabereye amahirwe Simoni, kuko mu bihe byakurikiyeho yashimishijwe cyane n'iyi neza yagiriwe. Byatumye yikorera umusaraba wa Kristo abikunze, kandi akomeza kuwikorera anezerewe. Simoni rero, kubera kubwo kwibera mu cyaha, yari afite umutima utuje kandi uhugutse, ku buryo yageze mu mujyi abona ibintu abantu bari gukorera umukiranutsi, atangazwa no kubona nta muntu umufitiye impuhwe. Arangije aravuga ati, ni gute umuntu nk'uyu nguyu w'umukiranutsi yakorerwa ibimeze gutya? Kandi ndagira ngo mbibutse, muzige mu byigisho twize igihe twigaga iminsi mikuru y'Uwiteka. Twize ko umunsi mukuru wa Pasika ushushanya itegeko ry'icyumweru. Hari abantu benshi itegeko ry'icyumweru ntiritangazwa, kubwo kwibera mu giturage, kubwo kubaho batuje, bazumvira ijwi ry'Imana bakamera nka Simoni w'umunyakurene, kuko yari yarumvise ibya Kristo bivugwa. Ariko igihe Pasika yageraga, Simoni afata icyemezo gikomeye kandi kidasubirwaho. Uyu muryango wa Simoni rero bakomeje kuba abantu bubaha Imana kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwabo. Niyo mpamvu Pawulo yanditse mu Baroma 16:13 ngo, muntahirize Rufo. Rufo uyu nguyu ni umuhungu wa Simoni. Muntahirize Rufo watoranijwe mu mwami, na nyina ni nka mama. Mu byanditswe nta hantu bavuga nyina wa Pawulo, nta hantu bavuga abavandimwe be, ntabwo batubwira ko yari imfubyi, nta kintu bavuga mu buzima bwe ngo ahari tugitekerezo cyane. Ariko yaravuze ngo umugore wa Simoni w'umunyakurene ni nka mama. Kubera iki? Kubera ko Yesu yaravuze ngo ubwo bazakumubwira ngo nyoko na bene so baragushaka, yaravuze ngo mama na bene data naba turi kumwe bumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Ndasaba Imana muri iki gitondo ngo uduteze amatwi ufate imyanzuro ushingiye ku ijambo ry'Imana hamwe no gusenga, kuko ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Abantu benshi batekereza ko hari ubundi buryo Imana izakoresha, ariko uburyo bwose nk'uko buri mu byanditswe byera Imana yarabukoresheje. Nahawe gusenga usaba Imana ngo Mana ndengera. Mu minsi yashize kugana ku musozo, hari umuntu w'Imana twaganiye, arambwira ati, ariko ku cyemezo cyo kuva mu migi, mwuka w'ubuhanuzi avuga yuko harimo abantu batazabona uko bahava. Yego nibyo, ariko ndagira ngo mbabwire ngo Imana ireba mu mutima, izi ni imibereho ya buri wese. Imana irabizi neza ko ntacyo ufite. Imana irabizi neza yuko wavukiye mu mujyi, niho umuryango wawe uri, niho ubushobozi bwawe bwose buri, ni naho ukorera akazi, ni naho ibintu byawe byose biherereye, ku buryo gusohoka mu mujyi bitagushobokera n'umuryango wawe. Ibyo bintu Uwiteka arabizi kurenza ko ibyo bintu mbizi. Ariko ngiye kukubwira ikintu gikomeye. Imana itegeka ijuru n'isi. Niba ubizi neza yuko icyo kintu kiri mu mutima wawe ukaba ubyifuza, senga, nta kinanira Imana. Imana ifite ubushobozi bwo guca inzira, kandi nk'uko muri Yerusalemu nta muntu w'Imana warimbukiyemo, ni nk'uko mu gihe cy'ikibazo cyo kugura no kugurisha kigiye gukomera mu minsi iri imbere, nta muntu w'Imana uzabura uko abigenza, kubera ko abantu bose b'Imana Uwiteka azabacira inzira. Ariko niba ubizi neza yuko wigeze kugira ubushobozi ntubukoreshe, icyo ugiye gukora uyu mwanya ni ukujya imbere y'Imana ugapfukama usenga, ubwira Imana uti, Mana ndengera. Imana yacu ni inyempuhwe, izaca inzira, kandi uzirinde kuzarira nka Loti. Loti yazaririye mu mujyi atarabuze uko avamo, ariko amaherezo ya Loti ni uko yarokotse wenyine, umuryango we ugasigara mu mujyi. Ni uko yajyanye n'umugore we, umugore we akagwa mu nzira. Ni uko yajyanye n'abana be yagera i Sowari, abana be bagahinduka abasambanyi n'abasinzi. Ni uko nawe kubwo kutumvira Imana ku gihe, umuryango we wamunaniye. Ndagira ngo mbabwire ngo mugabo ufite urugo, jya imbere y'Imana uyitakambire, uyiririre muri iki gitondo, uyibwire ngo Mana ca inzira kandi uhindure umuryango wawe. Ntabwo ijambo ry'Imana rivuze gutya ribwira umugabo ngo mugabo umuryango wawe ugende. Ntabwo Imana yigisha muri ubwo buryo. Imana ifite ubushobozi bwo kubesha mu mazu abatagira shinge na rugero. Niko ayo magambo yanditswe muri Zaburi.
Imana ifite ubushobozi bwo guhindura imitima y'imiryango yacu. Niba ubizi ko mu muryango wawe mutabyumvikana, wowe wifata icyemezo ngo ugende ubasize, ahubwo senga Imana wiyiriza ubusa. Imana ifite uko izagenzereza uwo muryango, kandi igihe kizagera uwo muryango ubyemere. Ndasaba Imana muri iki gitondo ngo twemere kumva ijwi ry'Imana, twe kwishingikiriza ku buhanga bwacu. Ubu hari benshi bagiye guhaguruka muri iki cyigisho batangira kubitekereza mu bwaka, cyangwa bavuga bati dore ko uriya mwigisha arihuse. Ndagira ngo mbwire mbwirijwe n'umwuka w'Imana muri iki gitondo, niba wifuza gukira, jya imbere y'Imana uyibwire ikibazo ufite, kandi Imana yiteguye guca inzira nk'uko yaciriye inzira abakristo bari i Yerusalemu ubwo yari imaze kugotwa. Imana yatanze agahenge maze basohokamo. Twasomye ibyanditswe biratubwira ngo nta mukristo n'umwe warimbukiye muri Yerusalemu. Ndasaba Imana muri iki gitondo ngo icire inzira abana bayo, kandi gukiranuka kw'Imana kwimikwe mu mitima yacu. Twihane tumaramaje, tube tubizi neza yuko imbere y'Imana duhamanya n'umwuka w'Imana ko twababariwe ibyaha, kandi kubwo kwizera tuzi neza ko tubikiye ubugingo buhoraho. Maze dusabe Imana kugira ngo iducire inzira, itwereke aho tugomba kujya, nk'uko Imana yayoboye Aburahamu ikamukura muri Uri y'Abakaludaya ikamugenera igihugu cyiza cy'i Kanani. Nawe yiteguye kukugenera ahantu ugomba gutura, kandi ibyo ndabigusabira kugira ngo ubyizere muri iki gitondo hamwe no kumvira Imana. Uwiteka asohoza ibyo yavuze mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, soko y'ibyiza, uratuburiye muri iki gitondo kugira ngo uwumva aya magambo ufite ugutwi kumva yumve, ufite amaso areba arebe, ubisoma byitondere. Urifuza kudukiza ku buryo tudashobora kubyiyumvisha mu bwenge bwa kimuntu. Ariko ndagushimiye muri iki gitondo kuko iri jambo wemeye yuko risohoka kugira ngo rigere mu matwi y'abana bawe baguteze amatwi. Reka rero ucire inzira buri wese, maze natwe abana bawe twitegure kumva ijwi ry'umwuka w'Imana uturarika. Kristo mwana w'Imana ugiye kugaruka vuba bidatinze. Turifuza kugusanganira, turifuza kuzabana nawe. Duhindura ibikoresho ukoresha umurimo uheruka, kandi dusukire umwuka wawe mu izina rya Yesu.